ndabamutiye
Yesu duha amahoro kandi shimirwa utuye isi yacu n'abayituye Kristu baha amahoro Kristu shimirwa abagiye kure yawe bahingabire mpawe bakugarukire iminsi ibona amahoro imirwa Yesu mu mutima wawe imirwa Kristu aduhaye umubyeyi imirwa bana banjye bana banjye bana banjye bana banjye bana banjye ndabakunda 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 nakwemera ko muheranwa n'ibyago bibugarije ku isi nzanwe no gutabara nzanwe no kubatabara bana banjye nzanwe no kubaha umugisha nzanwe no kubaha amahoro nzanwe no kubaha ibyishimo nzanwe bana banjye narabacunguye murabizi ntabwo nabatererana narabacunguye narababaye kugira ngo mukire narababaye kugira ngo mumenye data narababaye kugira ngo mwishime bana banjye bana banjye ndabakunda bana banjye ndabakunda nzanwe n'amahoro y'ibishaka abarwayi murambure ibiganza mubo umugisha aho muri hirya no hino ku isi nazanwe no kubaha ubuzima nazanwe no kubaha amahoro nazanwe no kubacungura nazanwe no kubamenyesha data nabahaye umubyeyi wawe bana banjye abarwayi murambure ibiganza mbahe umugisha izina ry'Imana data n'umwana na roho mutagatifu aho muri hirya no hino ndi kumwe nawe umenye kwihanganira ububabare kuko ububabare ari ububabare nibwo butuma mukingurirwa imiryango y'ijuru
ntawe uzajya mu ijuru atababaye, ntawe uzajya mu ijuru atababaye, ntawe uzajya mu ijuru atababaye. Nubwo ab'iyi si babihinduye uko bitari, ariko bana banjye nimumenye utyo ko nta muntu uzajya mu ijuru atababaye. Niyo mpamvu nabahaye urugero kugira ngo mujye munyigiraho ibyo. Ntawe uzajya mu ijuru atababaye, kandi uwamenye by'ukuri azatandukana n'umusaraba. Kuko naje mu isi nibabarizwamo, naje mu isi mpura n'ingorane nyinshi kugira ngo namwe rero nimwakire imisaraba yanyu. Niba urwaye usabe imbaraga zive mu bihaha, niba uri mu bigeragezo bitandukanye unsenge, umpamagare zive mu imbaraga, kugira ngo iyo mibabaro yawe izakuviremo ibyishimo aho kuviramo. Bana banjye muzirikane ko nababaye nzira ubusa, muzirikane ko nashinyaguriwe nzira ubusa, ariko mwe hari igihe mubabara muhongereranya ibyaha byanyu. Njyewe nahongereraga ibyaha byanyu, nahongeraga ibyaha by'abasisi bose. Rero nakiriye byose umutima wanjye, ntabwo nimuzi. Namwe rero mumenye kwakira imisaraba yanyu. Igihe ubabaye umenye kuwakira neza, kugira ngo uzagashyikirize urukundo. Bana banjye nimuhumure, kumwe namwe, korana namwe, korana namwe, korana namwe. Nubwo nazamutse kwa data, ariko ndi kumwe namwe, kumwe namwe, ndi kumwe namwe, ndi kumwe namwe mu isakaramentu ntagatifu ry'Ukaristiya, kumwe namwe aho mugiye hose, ndi kumwe namwe aho muri hose. Ntabwo nabimenyesheje mu isakaramentu ry'Ukaristiya, cyari ikimenyetso nabasigiye kugira ngo mu gihe gikwiriye ningaruka kuri iyi si muzanyakire. Rero nimukundane, tugirirane urukundo rwa kivandimwe, mwemere Imana kuruta byose, mushire Imana mu buzima bwanyu, ntacyo muzaba abana banyu. Mwe kuba abahakanyi ahubwo muba abemezi, mwe kuba abahakanyi ahubwo muba abemezi, mwe kuba abahakanyi ahubwo mwemere Imana. Ko niwemera Imana byose wayitsinda, ariko nutemera Imana uzagurirwa n'umuriro wa kane. Bana banjye nimwemere Imana kuruta byose, nimwiyegurire Imana kuruta byose. Imana mwisumbusha ibindi, ko niyo yabaremye, inyohereza ku isi kugira ngo mbacungure. Bana banjye, kugira ngo mbamenyeshe data. Bana banjye ndi kumwe namwe, umutima wanjye mutagatifu. Mama ari kumwe namwe, ni umutima we utagira inenge. Bana banjye ndabakunda, bana banjye ndabakunda, bana banjye ndabakunda, kandi mbakomeye. Ntabwo nzabakura mu biganza nimutanyikunda. Ntabwo nzabakura mu biganza nimutanyihunza, ntabwo nzabakura mu biganza nimutanyihunza.
mumenye gusabira abampunze aribo baguye bana banjye, mumenye kubantura igihe mushengereye, mumenye kubantura muri rozari ntagatifu, mumenye kubantura mu gitambo cya misa, mumenye kubantura mu isengesho, niyo yaba dawe uri mu ijuru uvuze mwana wanjye unture amaboko kugira ngo nabo nze mbatabare, bagirire impuhwe z'awanyu, bagirire impuhwe nk'umwami w'amahoro, bagirire impuhwe nk'umwami ugarutse ku isi kugira ngo nze ndenganure abana banjye. Abana banjye, hari abana banjye barushye ku isi, abangomeyeho bararushye muri ibi bihe bana banjye kubera badategwa amatwi, abigometse babatoteza bakabaca intege, ariko uwankomeyeho wese ndamurora. Niyo mpamvu ngarutse ku isi kugira ngo bana banjye nze nduhura abana banjye bananiwe, nze nduhura abana banjye bananiwe kandi nze mbahembere ko bankomeyeho. Bana banjye, iyo ntakomera kuri data ntabwo mba narabacunze, iyo ntakomera ku ijambo yampaye ngo ndibashikirize ku isi ariyo nkuru nziza ntagatifu ntabwo mba narabacunguye. Namwe rero ndasabye kunkomeraho, ndasabye gukomera ku kwemera kwanyu bana banjye, umuyaga ntugahuhe ngo mugendane nawe. Bana banjye ndi kumwe namwe, ndi kumwe namwe iminsi yose, ndi kumwe namwe aho muri hose. Nimuhumure, nimuhumure, ndi kumwe namwe bana banjye, nimuhumure, ndi kumwe namwe bana banjye, nimuhumure, ndi kumwe namwe bana banjye. Nabahaye Roho Mutagatifu kugira ngo abayobore, nahaye Kiliziya Roho Mutagatifu kugira ngo ayiyobore, ariko benshi bari kumwihunza, ntibashaka kumutega amatwi ngo abayobore. Bana banjye, udatega Roho Mutagatifu amatwi uzayoborwa n'iki? Ese uzayoborwa na serwakira? Umwe wese nansubize. Ubaho Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu nk'uko bisanzwe iteka, bubahwe n'ubu n'iteka ryose. Ubaho Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu nk'uko bisanzwe iteka, bubahwe n'ubu n'iteka ryose. Amen. Nemera Imana Data ushobora byose waremye ijuru n'isi, nemera n'umwana w'ikinege Yesu Kristo umwami wacu, wasanywe ku bwa Roho Mutagatifu akabyarwa na Bikira Mariya, akababara ku ngoma ya Pontiyo Pilato, akabambwa ku musaraba, agapfa agahambwa, akamanukira mu irimbi, ku munsi wa gatatu akazuka, akajya mu ijuru, akaba yicaye iburyo bw'Imana Data ushobora byose, niho azaba aje gucira imanza abazima n'abapfuye. Nemera Roho Mutagatifu na Kiliziya Gatolika ntagatifu n'urusange rw'abatagatifu, nk'uko abanyabyaha babikizwa, n'uko abantu bazazuka bakazaba ku iteka. Amen. Bana banjye, mujye muzirikana indangakwemera yanyu, mujye muyitekerezaho muyizirikane, ntimugapfe kuvuga mutazi ibyo muvuze ibyo ari byo. Bana banjye, nimusabire Kiliziya n'abayobozi bayo. Ntabwo mbibasabye uyu munsi gusa, bisubiramo kenshi. Nimusabire Kiliziya y'u Rwanda n'abayobozi bayo, abasaserdoti n'abiyeguriye Imana, kugira ngo haboneke benshi bakira umukiro wa Data aho kunangira umukiro. Ariko nimuhumure, ndi kumwe namwe bana banjye. Nimusenge, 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 nimusenge. Dore amakuba arabugarije iwanyu mu Rwanda. Nimusenge,
nimusenge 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 kandi mutarama uzangumiraho nanjye nzamukomeraho uzanyihunza ntabwo nzamufata ku ngufu ariko ndasabye gusenga ndasabye gusenga nimusabire igihugu cyanyu dore umwanzi aracinjira bana banjye bana banjye babazwa n'abakomeje kunyigomekaho mu gihugu cyanyu dore icyaha bagihinduye iki benshi ntibashaka guhinduka icyaha cyahawe intebe mu gihugu cyanyu shitani yahawe intebe mu gihugu cyanyu benshi barapfukirana umugambi wa data bana bana benshi barantera ishoti nyamara ndi umwami w'u Rwanda nyamara ndi umwami w'abanyarwanda nyamara ndi umwami wanyu kandi ndaganje bicaye ndaganje ntawe uzankura mu gihugu cyanyu nta muntu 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 uzankura mu gihugu cyanyu ni iki kuri njye bana banjye nimusenge cyane musabire igihugu cyanyu nimusenge cyane musabire igihugu cyanyu musabire igihugu cyanyu muzirikane ibihe mwanyuzemo byari bibiri ese bana banjye murifuza gusubira muri bya bihe hari urwango hakiza cyane ahora umwijima ahora umwijima ahora umwijima ahora umwijima bana bana ntabwo nzanwe no kubakura umutima ko abo nkunda baburira hakiri kare intumwa zanjye zikiri kumwe ngiye kujya ku rugamba naragiteye mube maso utagwa mu gicu namwe rero basabye kuba maso bana bana cyane cyane mwebwe natoye mukaba munteze amatwi kuri iyi saha mube maso kandi musenge mumenye igikwiye aba ari cyo mukora muhunge icyaha n'igisa nacyo kugira ngo mudapfa abana banyu muhunge ikibi muhunge ikibi muhunge ikibi muhunge ikibi mwime igikwiza mu mitima yanyu mwime ku rukundo mu mitima yanyu mwime ukuri mu mitima yanyu ukuri kuzira uburyarya ukuri kuzira intonganya ukuri kuzira amakimbirane mu miryango senge mutarambirwa nifuza buri wese guhinduka akakira umukiro wazanye aho ngaho iwacu bana bana baravuze muri 81 nuko kiliziya yanyu yanteye ishoti ivuga ko ntigeze mpakandagira ese ninde utandukanya umwana na nyina bana banjye kuba kiliziya yanyu yarampakanye yarambabaje na n'ubu birambabaje ninde utandukanya umwana na nyina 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 atari bana bana ndabasabye gusenga cyane basabye kwigorora n'Imana igihe cyose bishobotse
mujye mu ntebe ya penetensi muzira abayobozi banyu kuko benshi banangiye umutima ariko ni jye wabatora mujye muwumva kandi muwubahe kugira ngo ntazabakubaza bana banyu nibasabire cyane musabire abo bose hinduka ariko utazahinduka azapfa muhamagare mutagatifu papa yohani paul wa kabiri umurage w'u rwanda muhamagare mutagatifu tereza w'umwana yesu umurage w'u rwanda bana banyu hari impamvu mbabwiye ibyo mubizirikane bicengeze mu mitima yanyu bana banyu ndabashimiye ko mwanyitaze nshimiye n'abagiriye impamvu runaka bana banyu ndabakunda bana banjye ndabakunda bana banjye ndabakunda urukundo nirwo rwanzanye urukundo nirwo watumye mbimenyesha urukundo nirwo rwatumye mbacungura urukundo nirwo rwatumye mbabara urukundo nirwo rwatumye mpara byose kwa data kugira ngo bacunge bana banjye namwe mukundane mukundane nimukundane ndetse na sembaraze mukundane ndetse na sembaraze n'uyu munsi ibyo baraze nimutibukire gukora ibyaha by'urukozasoni bana banjye hari abakora ibyaha bya sakirirego hari abajya guhabwa umubiri wanjye mutagatifu banditse bagahabwa urupfu mwana wanjye ye wumva mu mutima wawe hari urubanza rya mu ntebe ya penetensi genda usukure wisukure mu ntebe ya penetensi wabwe gusora iyo mwana wanjye hari abatusugura abasaserdoti na sitefisi ngo ntibabakiza ibyaha ntabwo ari bo babakiza ahubwo nabahaye ububasha bwo gukiza ibyaha mu izina ryanjye nabahaye ububasha bwo gukiza ibyaha mu izina ryanjye nabahaye ububasha bwo gukiza ibyaha mu izina ryanjye bana banjye murekeraho guca imanza murekeraho guca imanza murekeraho guca imanza murekeraho guca imanza njye wabatoye njye wabatoye njye wabatoye njye wabatoye njye wabatoye nubwo hari benshi bimaze kuyobera ariko nimubasabire kubacika kugira ngo bayibahe musabira abihaye imana musabira abihaye imana hari abankomeyeho ndababona kandi ndabaruzi bahaye umugisha kuri iyi saha nubwo ari nk'akadomo ariko barahari kandi nzagashyiraho kiliziya yanjye bundi busha bafatanyije n'abakristu inkoramutima natoye yanjye bana banjye babashimye bana banjye ndabakunda bana banjye babuza ku mutima bana banjye ndi kumwe namwe bana banjye bahaye amahoro bana banjye bahaye kunga ubumwe bana banjye iyo intumwa zanjye zitunga ubumwe zikiri ku isi yanyu ntabwo zagombaga kubaka kiliziya ndayishimira ndishimiye ubumwe rero bari bafitanye nibwo bwatumye
bagera ku cyo nashakaga. Namwe rero bana banjye ndabasaba mwungu ubumwe abavandimwe. Nabahamagaye mbakuye mu mpande zitandukanye kugira ngo mbahurize mu muryango, ndetse muzi narabikoreye basabye ku ngugu. Iyo mutunze ubumwe shitani irinjira nuko ikabatatanya. Muzirikane Yuda Isikariyote yarampunze, nuko shitani irinjira ampereza abishi banyu. Rero mukirare icyo gihe cya Yuda Isikariyote ihoraho aramahoro nyawe, ihoraho ari ibyishimo byawe. Komeza inzira watangiye, wicika intege, wahisemo neza. Nyagasani muri kumwe mwana wanjye, bidandabirana wicika intege. Kabira abavandimwe banyu badandabiranye bana banjye, bariya munsi n'abariya mutani, ngewe ngo nimubasabire ubwo isengesho ryo gusabira abahuye. Nyagasani Yesu umuyobozi wacu, mwami w'amahoro, mwami utanga amahoro ubaya. Bemerera abavuye bose batakibuka izina ryawe, ubagarure mu ntama zawe, za ntama wishimira, za ntama ubudakora. Nyagasani Yesu umucunguzi wacu, waraducunguye kugira ngo tubohorwe icyaha. Abaguye bose bashakashake nka ya ntama yazimiye, bagarure mu gihugu, bagarure mu murima wawe, nawe babeho bishimira umwami wabo wacunze. Urumuri rwawe Kristu nirubamurikire, imitima yabo yatwawe n'umwijima ikajya kure yawe, umurikirwe n'urumuri rwawe Kristu, maze bafashe umwami w'amahoro, amahoro abayawutse. Urengere imiryango itandukanye, urengere Kiliziya n'abayobozi bayo, shakashake abazimiye bose bagarure mu bwawe Yesu Kristu umwami wacu.
amahoro yawe aje gushakashaka abazimiye bose maze ku murage watawe aje gushaka abazimiye bose maze ku murage watawe
ndagucunguye ngwino tubanire kwa data hari ubuzima kwa data hari amahoro kwa data hari ibyishimo kwa data hari umucyo kwa data hari ubugingo wowe urajya mu rupfu wowe urajya mu rupfu wowe urajya mu rupfu wowe uragwa mu rupfu ruhoraho mwana wanjye garukiraho garukiraho naragucunguye mwana wanjye mwana wanjye niwumve impuruza ugarukiraho mwana wanjye mwana wanjye niwumve impuruza ugarukiraho mwana wanjye mwana wanjye ni wowe nacunguye wintera umugongo ndagushakashaka ngufitiye inyota ngufitiye inyota ngufitiye inyota mwana wanjye mwana wanjye mwana wanjye mwana wanjye kudushakuka mwana wanjye mwana wanjye mwana wanjye kudushakuka mwana wanjye kujya umbabaza ni igiti wamburanye mwana wanjye mwana wanjye ndavuza impanda n'uyumva ugarukiraho mwana wanjye mwana wanjye mwana wanjye ni wowe nacunguye ni wowe nameneye amaraso ndateragiranwa kubera wowe kugira ngo ngukize mwana wanjye mwana wanjye mwana wanjye mwana wanjye mwana wanjye dore urupfu rukuri imbere mwana wanjye mwana wanjye dore urupfu rukuri imbere mwana wanjye mwana wanjye dore urupfu rukuri imbere mwana wanjye mwana wanjye ni wowe mbwira garukiraho naragucunguye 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 gira urukundo rwanjye mwana wanjye ngufite mwana wanjye mwana wanjye mwana wanjye mwana wanjye urenda garutse ku isi yanyu ese nzagusanga hehe mwana wanjye mwana wanjye mwana wanjye ujya ushabuza mwana wanjye mwana wanjye ni wowe nacunguye mwana wanjye mwana wanjye mwana wanjye mwana wanjye kudushabuza nabaye umubyeyi nimumwakire utazamwakira ngo amusuziwe azagwa mu rwobo azarohama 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 bana banjye bana banjye bana banjye navuye isibeho
mute mwanyaciye mute mwanyaciye mute mwanyaciye mute bana banjye bana banjye bana banjye bana banjye dore ndagarutse bidatinze nsanwe no guhemba no guhana mwana wanjye ese nzasanga uri hehe mwana wanjye unkomeyeho ndamugororera uwampunze nzasanga uwo yakoreye bana banjye bana banjye ndagarutse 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 nubwo benshi muri mwe mutanyumva mvuze impanda ndagarutse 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 murekeraho kunyita umunyakinyoma ntabwo mbeshya ntabwo mbeshya nabahaye isezerano nkiri ku isi mbabwira nti nzagaruka guhana no guhemba nzagaruka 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 abacunguye rimwe rizima ubunzanwe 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 no gutandukanya ikibi n'icyiza bana banjye bana banjye bana banjye bana banjye nimuhunge icyaha nimuhunge urupfu mukunde imana nta buryarya mukunde imana nta buryarya musenge musingize mwicuze bana banjye bana banjye bahaye umugisha bahaye umugisha ubafasha mu ntege zanyu kugira ngo murusheho mwiyegurira mu kuri nta buryarya mwana wanjye bigize uburyarya birambabaza mwana wanjye iyo ukoze icyaha birambabaza mwana wanjye ngiye kure birambabaza mwana wanjye iyo nkweretse ugiye kugwa mu mwobo ntunyumvire birambabaza mwana wanjye iyo ngutumyeho ukanangira umutima ntunyumvire birambabaza mwana wanjye mwana wanjye ndafite mwana wanjye ndafite ko nakoresha ibimenyetso ko ari njye ariko kucyumva umpunga ujye umpunga umpunga ibisiga n'imisozi bitaratangira kuremwa imana yari igufite mu bitekerezo byayo
nabahaye umubyeyi ndamubahaye none yohani wacu w'icyenda umurongo wa 24. mwana wanjye dore nyoko, mwana wanjye dore nyoko, mwana wanjye dore nyoko, azakumara intimba, azampuza nawe, azaguha urukundo rwanjye n'umwumvira utakunda. nuba uri umurwayi ukamwiyambaza azakuba hafi kandi azagusabira mu izina ryanjye uzakira. mwana wanjye niba urushye ukamwisunga azakuvura. mwana wanjye, mwana wanjye niba uri umupfakazi ukamwiyambaza azakuba hafi. niba uri imfubyi ukamwiyambaza azakuba hafi. niba warashinze urugo ukaba ukiri kumwe n'uwo mwarushinganye ukamwiyambaza azagutabara mu bigeragezo byawe. ariko ntugire ukwemera, isengesho ukoze udafite ukwemera ntabwo rigera. niyo mpamvu basaba ukwemera. umusaba ukwemera gushitse, umusaba ukwemera gushitse, umusaba ukwemera gushitse. bana banjye benshi badasubizwa mu masengesho yabo ni uko isengesho ryabo baba barikoze kwemera kwabo ntabwo. niyo mpamvu basabye gusaba ukwemera kibeho. mama yabwiye ko ukwemera nk'isakanya bizaza mu mayeri. bana banjye igihe murimo ntabwo byoroshye, ni ibihe bikomeye, ni ibihe biyoberanye, ni ibihe by'urujijo. niyo mpamvu basaba gusenga no guhamagara cyane kugira ngo bakomereze kwemera, kugira ngo mutagwa mu ubu bivamo benshi. abantu benshi bataye ukwemera, abantu benshi ntibagiteza, abantu benshi bararitinya inyungu za hato na hato, abantu benshi barashakisha ubutunzi bakibagirwa icy'ingenzi, abantu benshi biyeguriye sekibi kuruta Imana yabaremye, abantu benshi baguye mu buyobe bukabije, abantu benshi baguye kwa shitani, benshi barajya ikuzimu kwa nyabingi kwa shitani gushakirayo ubutunzi. bana banjye musenge, musenge musabire, musenge musabire bose, musenge musabire bose, namwe musenge nta mugire ukwemera gushitse. musaba n'ukwemera ibyo usabye byose bizakiguha. rero bana banjye ndabakunda kandi urukundo rwanjye ruhoreho, impuhwe zanjye zihoreho. bahaye amahoro. mukomeze musabe, musabire intambara, musabire akarere kanyu. bana banjye, bana banjye ni umuntu uri gututumba. bana banjye, bana banjye, bana banjye, bana banjye, bana banjye kuki mwica? bana banjye kuki mwicana? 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 amaherezo yanyu azaba yahe? nyamara nucukurira urwobo mugenzi wawe ni wowe ugiye kurugwa, ni wowe ugiye kurugwa, ni wowe ugiye kugwa muri urwo rwobo, ni wowe ugiye kugwa muri urwo rwobo. mwana wanjye subiza inkota mu rwubati, subiza inkota mu rwubati, subiza inkota mu rwubati. bana banjye kuki mwicana? kuki mwicana? kuki mwicana? kuki mwicana? kuki mwicana? kuki mwifuza kumena amaraso ya bagenzi banyu? ni ukubera iki? ni iki kibibatera? ibyo byose muharanira ni ubusa, ni ubusa, ni ubusa. ese mwana wanjye wabonye hari uwavuye mu mwuka akagira na kimwe atwara? byose ntabisiga ku isi yacu. none waharanira ubugingo, waharanira ubugingo kuruta byose. ejo hawe hazaza ntabwo uzi uko hazaba hameze. mwana
wanjye ndababaye mama ari gushenguka mama ari gushenguka mama ari gushenguka mama ari gushenguka abana banjye nimusabire urugendo rw'umubyeyi wanyu kuko imbere birakomeye narababwiye nimusenge narababwiye nimusenge nimubaze imibiri yanyu nimwambare ibigunira mutabaze nimutabaze nimutabaze umuremyi nimutabaze umuremyi birakomeye nimutabaze umuremyi nimupfukame nimupfukame muzira uburyarya mu mitima yanyu mugorogere data wa twese mutabaze umubyeyi wanjye bana banjye nimusenge dore shitani yabagabyeho ingabo ze kandi yaje bana banjye birakomeye nimusenge nimufate intwaro zanyu zirambika kuko urugamba niho rutangiye bana banjye aya mapfa akwiye ku isi hose bana banjye ibyorezo bikwiye ku isi hose bana banjye intambara imiriro bana banjye ntabwo nazanwe no kubakura umutima kuko abanjye ndabategura abanjye ndababurira ibyo byose bitaraba kugira ngo bamenye uko bifata mu gihe bana banjye nimube maso muri byose ko ntabwo muzi icyo shitani agamije kuri mwe ntabwo muzi icyo ziriya ngorwa zigamije kuri mwe zikoreshwa n'umwanzi bana banjye abayobozi ba kiliziya muri hehe ko muri kurebera intama zikaba ziri kwicwa abayobozi ba kiliziya muri he nyamara nawe bizakugeraho kandi bikugezeho bidatinze mwana wanjye abayobozi ba kiliziya muri he ko mudakumira amahano muri he ndabona hari n'abifatanya n'abicanyi birakomeye nimusenge bana banjye muri he muracyaho kugambanirana ntugambanira mugenzi wawe nyamara ni wowe uzagwa mu rwobo uri kumwinjizamo kugira hirengeye bana banjye mugira hirengeye nimuracyaho kugambanirana abategetsi bari mu buyobozi nimuramire intama mwikwica abo mushinzwe abari kurya indonke bana banjye abari kurya abaciye bugufi abari kunyaga abaciye bugufi mugahaza inda zanyu mukibagirwa ko hari abashonje mukibagirwa ko hari abambaye ubusa mukibagirwa ko hari imfubyi mukibagirwa ko hari abapfakazi mukibagirwa ko hari imbohe mukibagirwa ko hari abafungiye ubusa mubahora ubusa bategetsi nimucikwe izamba nimuruhure
hagishe kitazagaragara abantu banjye, hagishe kitazagaragara byose dore ngiye abona mu gihe gikwiye. Bana banjye nimusenge, nimufate intwaro zanyu muvuga rozari n'abahaye rozari n'abayabahaye rozari, nimuyifate mwiyirambika mwicike intege. Dore urugamba, dore urugamba, dore urugamba. Narababwiye ngo nimusenga mwibabaje hari bizahinduka, ariko nimudakurikiza ibyo mbasaba muri rurashe. Mugwiririwe n'amakuba, mugwiririwe n'amakuba, mugwiririwe n'amakuba, mugwiririwe n'amakuba, kandi n'abari hanze bizabageraho. Nimudasenga ngo muzire icyuho, nimudasenga ngo muzire icyuho. Ikibazo twarabivuze, mwadutega amatwi, ariko ibyabaye mwarabibonye. N'ubu nimutumva, hari amagorwa ategereje. Dore shitani, ingabo mbi zinshi, nge dore ikuzimu bahagurutse, ikuzimu bahagurutse, ikuzimu bahagurutse. Bahagurukiye igihugu cyanyu bana banjye, bahagurukiye igihugu cyanyu. Nimusenge, nimusenge, nimurongere Imana, nimurongere Imana. Nimutake, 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 nimurire, nimuganye bana banjye, muganye, nimubwire Data abatabare. Muzanyitira umwana umusazi, dore ko hari icyo mugiye kuvuga, dore ko hari icyo mugiye kuvuga, dore ko hari icyo mugiye kuvuga. Muzanyitira umwana umusazi, ninjye uvuga, ninjye uvuga, ninjye uvuga, ninjye uvuga, ninjye uvuga kuri aya masaha. Kuko mbabajwe n'amahano ari gukorwa, kuko mbabajwe n'abari kureberera, kandi bakagombye kugira icyo bakora, bakagombye kugira icyo bakora. Ibibugarije bigasubira inyuma, ingabo mbi za shitani zarasarutse zihaguruke, ariko bari kureberera. Bana banjye kuki murangaye, kuki mureberera? Mwakagombye kugira icyo mukora. Bana banjye, bana banjye, bana banjye, ndababaye cyane. Abajwe ntibamenyekana, bikuzira ubusa, byakuzira ubusa. Bana banjye, nimusenge, nimufate iminsi mwiyirize ubusa, nimufate iminsi mwambara ibigunira, nimwisige ivu. Bana banjye, ibihe murimo birakomeye, ibihe by'urugamba, ni ibihe by'amakuba, ni ibihe byiza ritoroshye. Ntabwo umwana wanjye ari umusazi, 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 ntabwo umwana wanjye ari umusazi. Bana banjye, ikiruta byose ni ukubaha Imana, ikiruta byose ni ukugarukira Imana, ikiruta byose ni uko wowe munyabyaha wagarukira Imana, ikiruta byose ni uko wowe wagiye kure y'Imana wayigarukira, ni uko wowe wayigarukira. Ikiruta byose ni ukubaha Imana, ikiruta byose ni ukumvira Imana aho kuyitera umugongo. Mwana wanjye, ikiruta byose ni ubugingo, ikiruta byose ni ubugingo, ikiruta byose ni ubugingo bw'iteka. Mwana wanjye, ikiruta byose ni ukubaha Imana, ikiruta byose ni ukubaha Imana. Waba warize, waba utarize, ikiruta byose ni ukubaha Imana. Ngo niko kujijuka, niko kujijuka. Bana banjye, bafitiye amahoro, bahaye umugisha, bahaye amahoro imitima. Mugira ubwoba, ni kumwe namwe, ntimukangarane, ni kumwe namwe, ni kumwe namwe iminsi yose. Ntabwo nzabasiga, ni kumwe namwe. Icyo mbasaba ni ugusenga.
Yesu, urakoze Yesu, turakwakira kandi turakumvira. wabacunguye Urakoze Yesu, urakoze, urakoze Yesu, urakoze, urakoze Yesu, urakoze, urakoze Yesu, urakoze, urakoze Yesu, urakoze.